Tubaha ikaze kwiteganya gihe ryo kuri uyu mugoroba wo ku itariki ya 14 Werurwe 2023 mwateguriwe n'itsinda rigari rya Meteo Rwanda uri bagezaho ne Alphonsine Musanganire. Kuri uyu munsi ikirere cy'u Rwanda cyabonye cyagaragaye kirimo ibicu byinshi ndetse twaje kubona imvura ku masaha yo ku gicamunsi. Imvura rero ikaba yabonetse ahenshi mu gihugu. Turakomeza guteganya imvura n'ubundi ku masaha ya nimugoroba bitewe n'uko iyi mvura iva mu cyerekezo cy'iburasirazuba yerekeza mu burengerazuba. Turateganya rero koko intara y'amajyaruguru, umujyi wa Kigali, intara y'amajyepfo n'intara y'iburengerazuba hari buboneke imvura, naho mu karere ka Bugesera, naho mu ntara y'iburasirazuba, naho iyi mvura ikaba iteganijwe kuri uyu mugoroba. Mu gitondo cyo ku itariki ya 15 nta mvura duteganya mu ntara y'amajyepfo, nta mvura kandi iteganijwe mu ntara y'iburengerazuba mu turere twaho twose. Intara y'iburengerazuba niteganyijwemo igipimo cy'ubushyuhe kizaba hari gito kuruta ibindi, kizagera kuri degre celsius 11. Dukomeze rero twerekeze ahandi turebe ko iyo ikirere giteganijwe aho ni mu ntara y'amajyaruguru. Majyaruguru y'igihugu naho ku masaha ya mu gitondo no kuvuga hagati ya saa 12 na saa 6 z'amanywa nta mvura iteganijweyo. Hateganijwe ko Gakenke izaba ikonje ugereranyije n'ahandi aho igipimo cy'ubushyuhe giteganijwe yari degre celsius 13. Mu ntara y'Iburasirazuba naho nuko nta mvura duteganya hagati y'isaha ya saa 12 na saa 6 z'amanywa ku itariki ya 15. Gatsibo ndetse na Nyagatare, Rwamagana na Ngoma kimwe na Kirehe niho hateganijwe ubushyuhe buke uzagera kuri degre celsius 15. Umujyi wa Kigali uteganijwemo degre celsius 17 naho nta mvura iteganijwe ku masaha ya mu gitondo. Ku gicamunsi turateganya imvura, imvura iteganijwe mu turere twose tw'intara y'amajyepfo. Hateganijwe ko Kamonyi ari izaba ifite igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru ugereranyije n'ibindi, kizajya ku degre celsius 27. Hateganijwe kandi ko mu ntara y'iburengerazuba naho imvura izaboneka mu turere twaho twose. Rusizi izaba ishyushye ugereranyije n'ahandi, naho igipimo cy'ubushyuhe giteganijwe ni degre celsius 27. Mu majyaruguru hateganijwe yuko naho imvura izaboneka mu turere twaho twose. Rurindo ikazashyuha kurusha ahandi, aho igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri kuri degre celsius 25. Nyagatare na Gatsibo nizo ziteganijwemo igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru ugereranyije n'ibindi cya degre celsius 28. Imvura naho irateganijwe mu turere twaho twose tw'intara y'iburasirazuba. Umujyi wa Kigali nawo uteganijwemo imvura masaha yo ku gicamunsi na degre celsius 28. Dukomeze turebe ibiteganijwe mu minsi itatu iri imbere bitewe n'uko dukomeje kugira n'ubundi isangano ry'umuyaga uturuka mu burengerazuba uhura n'uwo mu burasirazuba bihurira mu karere duherereyemo ndetse no mu Rwanda muri rusange, ndetse tukaba dufite n'ubutsikamire bw'umwuka buri hasi. Turateganya ko dukomeza kugira ubuhehere bw'umwuka uhagije mu karere duherereyemo. Ibi bigatuma kandi duteganya imvura mu minsi itatu n'ubundi iri imbere, no kuvuga guhera ku munsi w'ejo ku itariki ya 15 kugeza ku itariki ya 17. Hateganijwe ko ejo izuba rizarasa saa 12:02 za mu gitondo rikarenga saa 12:17 z'umugoroba. Murakoze kuri iki teganya gihe, tubarakira ryo ku munsi w'ejo, tunabifuriza kugira umugoroba mwiza.